Turabasuje kandi tubahaye ikaze bakunzi b'imari media reka nsuhuze abantu bari mu mpande enye z'isi zitandukanye abari kutwumvira mu rugo abari ku kazi ahantu buri wese ahari hose ndamusuhuje reka nsuhuze abarwayi bari kwa muganga niba wumva urwayi utamerewe neza ndakubwira ngo komera Imana irabizi kandi bizagenda neza ushobora kuba urwaye ushobora kuba ubabaye ariko bizagenda neza niba wumva ubabaye ufite ibibazo wabuze imibereho akazi katagenda neza ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko mu gitondo imondo zikavuga niba babaye rero wabuze amafaranga wabuze icyo kurya ntago wamenya ejo bishobora kugenda neza wowe wizera imana kandi ugira icyizere cy'ubuzima ubuzima ni bwiza ubuzima buracyakomeje nugira ubwoba bw'ubuzima uwiteka arakuzi kandi akubereye maso rero bakunzi bacu umunsi tugiye kuganira ariko reka nsabe abantu batarakura subscribe kane kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza imari media izagiba yaguteguye nitwa Viviane bahaye ikaze ushize twaganiriye ku ndwara y'agahinda gakabije turi kubabwira ibimenyetso twababwiye ko ushobora kumenya yuko urwaye indwara y'agahinda gakabije igihe ufite bya bimenyetso twavuze muri video ibanza yuko udatinya ikintu na kimwe ahubwo uhora wizeye tubabwira kunywa inzoga nyinshi tubabwira kwirundurira mu mibonano mpuzabitsina tubabwira ko amakimbirane yoroheje ushobora kuyabyaza mu rugomo rukabije ni ibintu byinshi twaganiriye abantu batabonye video banza bajye bakamanza bakareba ibyo twavuze ku ndwara y'agahinda gakabije rero nkuko tubakunda kandi benshi babivuze uyu munsi tugiye kubarebera noneho ni gute wakwirinda agahinda gakabije mu gihuri wenyine nimba wamenye kurwaye indwara y'agahinda gakabije ni iki noneho wakora bakunzi bacu tubibutsa yuko nimba ufite inshuti zawe ukabona zifite imyitwarire runaka tugaya n'abantu bashobora kuba bafite inshuti ariko ntufate umwanya wo kwiga ku myitwarire ye yaba yakoze ikintu ukafata nkaho nta kintu cyabaye ukabifata nk'ari ibintu bisanzwe oya rero mu gihe ugize agahinda gakabije ukigunga cyangwa se ukumvura babaye cyane ushobora kukagabanya ukoresheje uburyo bunyuranye ariko muri bwo twabateguriye muri ubu ngubu bukurikira icyambere ni ukurira abashakashatsi mu by'imitekerereze ya muntu bemeza ko kurira ari kimwe mu biruhura umuntu ufite agahinda amarira ni kimwe mu bintu bisukura umubiri aho sohora imyanda mu mubiri ndetse agasohora imisemburo itera agahinda mu mubiri iyo umuntu arira rero abatekereza cyane ku bintu byamuteye ako gahinda ibyo bigatuma byemera akabyakira akumva umutima uraruhutse rero no kugira ngo umuntu aruhuke nuko arira agasohora nyine amarangamutima reka mbabwire hari igihe wenda ushobora kubona inshuti yawe yapfushije umubyeyi cyangwa yabuze umuntu yakundaga noneho mwajya nko kumushyingura ugasanga umwana ni igiti ntiyarize buriya ari igihe kizagera nyuma y'igihe gitoya arwara indwara yagendaga akabije nta nubwo bizamuvamo ariko buriya yarize akagaragaza amarangamutima ye akavuga ngo naragukundaga ugiye kare ugiye ntakubwiye ibi ngibi ukamuririra ugasohora ibintu byose biri mu bintu byakuvura ya kabiri no kuganira n'umuntu ukoresheje ikoranabuhanga imbuga nkoranyambaga telefone Facebook Instagram ubushakashatsi bwagaragaje ko iyo umuntu yababaye cyane cyane ku muntu wapfushe inshuti ya hafi kumuganiriza ku nshuti ye ari kimwe cyamufasha aha rero mu gihe hari umuntu wizeye waganiriza ku mateka yawe agoranye waciyemo byagufasha cyane mu gihe cy'agahinda aha ariko bisaba ko umuntu ukuganiriza abazi gutega amatwi kanda bishizeho umutima we ariko cyane cyane ibi ngibi ushobora no kugufasha muhamagarana ukamuhamagara akamubwira agahinda ugasohora ibiri bukukurura mu cyangwa ukabyandika bimwandikira kuri Facebook muri kucatinga ibi ngibi bigabanya indwara y'agahinda kuko biba biri kukuvamo ikindi ni ukwandika mu byakubayeho kimwe mu bizahaza abantu mu gihe bagize agahinda harimo kubika imbere muri ibi byabayeho bikabatera agahinda gakomeye ugasanga umuntu aravuga ati hari umuhungu waneye inda nubwo yavuyemo ariko nta muntu n'umwe ubizi sinzabyibagirwa kubisohora rero nibwo buryo bwonyine buzagukiza ubu rero kubisohora harimo nko kubyandika ukandika nk'igitabo ariko ukabyandika wenda ubitwerera undi muntu ni byiza ko mu kwandika ibyakubayeho wakoresha ikaramu n'intoki kuko aribwo wandika neza amarangamutima yawe iyi nyandiko ushobora kuyibika guhitamo kuyisanya inshuti zawe cyangwa ukayiha muganga wawe iyo niba hari ikintu cyakubayeho wumva udashaka kubwira umuntu n'umwe wumva ari ibanga ry'umutima wawe okay it's fine fata agenda fata ikayi yawe n'ikaramu ubyandike uvuga ati hari nimugoroba
ntago nzabyibagirwa bimeze gutya. Araza urumva ankubita urushyi, ntago nari gutabaza kuko mu rugo bari bamuzi kandi bazi ko mukunda ya bla bla n'ibindi byinshi. Ikindi ni uguhimba indirimbo cyangwa imivugo. Ushobora kunyuza amarangamutima yawe mu mivugo, mu ndirimbo cyangwa ukayanyuza mu tundi tuntu tw'udukomedi ku bushake bwawe. Ushobora guhitamo kubusangiza n'abandi bantu benshi kuko uretse wowe ubwawe bifasha n'abandi benshi muhosha ikibazo. Rero iyo umuntu afite indwara y'agahinda gakabije, ntago biba byoroshye guhita usohora ibintu gutyo pe, bisaba umwanya. Uwagaba Joseph Kaleb ari mu banditsi nyarwanda, ni umugabo uwavuzwe kenshi mu Rwanda. Yapfushije umugore we bamaranye amezi make yababanye. Mu minsi yashize rero yanditse igitabo kitwa Life in 100 Days of Marriage. Muri icyo gitabo yagaragajemo agahinda ke, avuga ibintu byose yanyuranyemo n'umugore we wapfuye, avuga ahantu basohokeye, avuga amagambo yamubwiye, avuga ukuntu urugo rwabo rwari rumeze muri ayo mezi atatu. Rero uwagaba muri interview yagiranye n'abanyamakuru yavuze ko ikintu kimwe cyonyine cyamufashije mu gukira umubabaro we ari uko yabashije kwandika, kuko akenshi yahoraga yumva atishimye. Ariko mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru yavuze ko ikintu gifasha gukira indwara y'agahinda gakabije ari ukwandika. Ukandika ibyakubayeho. Hirya yo kwandika, niba ufite n'umuntu wizeye ushobora kubimuganiriza kuko uwo muntu ari bukumve. Ikindi ushobora gushaka abaterapiste, hari abantu bise terapi babikora nk'umwuga, baba bafite umwanya baguteza amatwi. Ibyo nabyo byagufasha cyane. Bakunzi bacu rero ni ibingibi twari twabakusanyije uyu munsi. Ariko niba ufite nawe ikindi kintu umuntu yakora ngo akire indwara y'agahinda gakabije, hari abagiye bambwira ngo kumva indirimbo z'agahinda ukumva ko n'abandi byababayeho kugira ngo bitume wakira ko bibaho, hari abavuze ngo kuririmba. Ariko ikindi kiruta ibindi byose ni ugusenga. Ufate umwanya usenge, usenge Imana uyibwire ngo Mana nubwiye ngibi byabaye, I want to move on, ndashaka gukomeza, ndashaka kubyirengagiza, ndashaka kwibagirwa. Ibi ngibi byagufasha cyane, ugasenga Imana ukihirira ukavuga ngo Mana ndashaka ko ungirira neza. Ugasoma Bible, nimba wenda wizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ugasoma Bible ukareba Yobu ukuntu yari afite umugore umugore n'abana beza n'amapfizi n'abagaragu byose bigapfira rimwe, ariko yakomeje kubaho. Aravuga ngo kugeza ubwo nzapfa sinzikura kubinyangamugayo. Ugasoma inkuru za Yosefu, ugasoma ukuntu Yosefu bene se bamwanze bakamugurisha kwa Potifari, bakagenda bakabwira Yakobo se wa Yosefu ngo basanze ikanzu iriho amaraso bamuhindanije, kandi aribo bafashe ikanzu bakabaga inama bakayisiga amaraso. Ukavuga ngo Yosefu yabashije gute gukomeza amaze kugera kwa Potifari? Muka Potifari agashaka kumufata ku ngufu, akamubeshyira ngo yari agiye kumusambanya, bakamufunga kugeza ubwo baje kurota inzozi bwami akazisobanura, akaba umutware, akabona bene se bamugurishije ariko akaba bababarira. Izo nkuru zose ukazisoma, ukagenda ukasoma Hana ukuntu yamaze igihe atabyara, Penina na mukeba we ukuntu yamukinaga ku mubyimba, ukagenda ukabisoma. Rero nk'akandi kantu ngiye natekereza kafasha abantu barwaye indwara y'agahinda ni ugusoma ibitabo. Ugasoma inkuru zagiye ziba ku bandi ukumva ko ubuzima bukiryoshye. Ikindi ni ukubara imigisha. Bara imigisha Imana yaguhaye, ubare ahantu wigeze uca. Nubwo nta kintu cyabaye cyiza wibuka, wowe ufite depression, ariko ntabwo ubuzima bwose bwawe bwabaye bubi, hari utuntu twiza twagiye tubaho. Rero utwo tuntu dutindeho, utinde ku bantu wagiye ugirira neza bakabikubwira, uvuge ati wow ndashoboye, nshobaranga kuharenga, nkongera nkakora ubuzima. Reka mbashimire rero, nitwa Viviane. Niba ufite igitekerezo cyangwa icyifuzo ufuza kutugezaho, twandikire muri comment. Ndabashimiye mu by'ukuri, kandi niba wumva hari ikintu ntavuze cyatuma umuntu akira indwara y'agahinda gakabije, wakitwandikira muri comment aho ngaho hasi. Kora subscribe kandi akora ku kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imari Media izabijya iba yaguteguriye. Reka mbabwire ngo nakagaruka, Imana ibahe umugisha, amen.